Shalom, shalom. How are you? How are you doing? How is everything over there? I greet you in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. It was a long time already. I miss you. For sure, I miss you. You know, here in our town here, we are in lockdown, but we thank God for everything because we are alive and everything is okay. We give God all the glory. He deserves it because our Lord and Savior is our everything, is our all in all. If you are in home, we give Him glory. If you are not in lockdown, we give Him the glory. In everything, we give Him the glory. Yeah. So, how are you? Ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Mumeze mute? Natwe turashima Imana. Ikomeje kuturinda, tukaduhumeka umwuka w'abazima. Ni ukuri turashima Imana cyane kuko ikiduhaye umwuka w'abazima turayishimye cyane, turayinezerewe, tuyihaye icyubahiro muri byose. Ya, tumaze igihe tutavugana, tumaze hafi icyumweru cyane, ariko muri byose Imana yihaye icyubahiro. So I'm back again. Ndashima Imana cyane. Ibuka minsi ishize navuze ibintu byitwa hano hari ibiti, hari fresh air nyine, muri kumva ko hari akayaga nyine. The weather is good. We thank God. So cyagiye navuze ku bintu byo ubwoba butari bwiza, ukuntu hano hanze abantu bose buzuranye ubwoba, abantu buzuye ubwoba. You look around you, you find you have 1,000 reasons to have fear. But I said, fear, it is not good. We have to learn to speak it for our situation. Turimo kwiga no kuganira n'ibibazo byacu, turimo kwiga guca bugufi, tugatuza, kuko hari Imana mu ijuru ishobora byose, hari Imana itaginanirwa, hari Imana iri hejuru y'ibyo bituma dutekereza, hari Imana iri hejuru ituma ibyo tugira ubwoba, hari mu ijuru Imana iri hejuru yabyo. So turashima Imana rero. Nukuri Imana ishimwe cyane, kandi ndashima ku abantu bose mwakurikiye video. Nukuri ndabibona, Imana ibaha umugisha, wakoze like, aba following page. God bless you indeed. I thank you so much. I appreciate. God bless you. Nukuri iba uyumvishije kumva urafashijwe, nta impamvu yatuma utayisharinga ukayihereza undi mugenzi wawe, nawe akirebera akumva, kuko ntabwo tumenya byose. Ntabwo tumenya byose. So nukuri mwarakoze cyane, ndabashimiye cyane, nukuri mwagize neza ubwo kureba izo video zo maze gushiraho. Maze gushiraho video zitari nkeya. Nigeze no kuvuga ku bwo gutwikinga neza abantu badusabiriza mu muhanda, nigeze kuvugaho kuba abantu badufasha mu masoko yo twagiye guhaha. Nukuri nigeze kuvugaho kubashakanye, bakundi bahora batungana imbere y'abana, ntabwo ari byiza. Iyo nayo irahari. Nukuri hariho utuvideo twinshi, kuko ipaje yanjye ni ipaje iracyari nshya, ntabwo yari yarangiza ukwezi. So maze gushyiraho amavideo. So iyi college page purpose yayo ni ukuganira ku buzima bwa buri munsi, ubuzima tunyuramo buri munsi, ubuzima ducamo buri munsi, ibyo duhura nabyo bya buri munsi, ibyo duhura nabyo mu ngo buri munsi, ibyo duhura nabyo ku kazi buri munsi. Iyo niyo purpose y'iyi channel yanjye, kubera ko hari utuntu twinshi tumwe na tumwe nyine abantu bacamo, kandi ukabona ko ari bisanzwe. So njye naricaye navuga okay, nzajya nuvugaho nyine. So nukuri Imana ibaha umugisha, kandi
mukomeze munasubireyo iyo ufite umwanya nk'ubu ngubu turi muri lockdown, wagenda ukareba kuri Nicole's channel, ukareba kuri ayo mavideo ahari ukumva ntiwaburamo n'imwe igufashije, ni ukuri ukanayisharinga. So topic y'uyu munsi nshaka kuvugaho rero, ndashaka kuvuga ku patience. I want to talk about patience. I want to talk about patience in everything, at work, at home, in everywhere. Your friend's place, when in society, wherever you go, patient. In everything we do, patient. In everything. So ndashaka kuvuga mu kwihangana, kwihanganirana, kwihanganira ibibazo uri gucamo, kwihanganira utuntu n'utundi, abantu ubana nabo mu rugo, umugore ubana nawe, abakozi ukoresha, abe mu rugo, abe mu company, byose mbese ndashaka kuvuga ku kwihangana. Kubera ko imbuto yo kwihangana usanga benshi batayigira, benshi bagira short temper, kandi short temper ituma uvuga uhubutse, ugakora ikintu uhubutse, ukaza nyuma tena ukaza kuregretinga kuvuga I wish. Kandi I wish kenshi izayo ibintu byamaze kononekara tayari. Kenshi I wish izayo ibintu byamaze gupfa bitakimeze neza. So ariko ujya gusanga koze nini rihari, nta mbuto yo kwihangana ihari, nta mbuto yo kuvuga okay kanihangane baza kanifate wapi nabyo. Ugasanga rero ukoze ibintu bitari byo. Especially rero nabitekerejeho nk'ubu ngubu tusigaye tuba mu rugo, papa mama, hari bamwe bajya gukora ariko hari abandi batagenda bakorera no mu rugo. Ukabona umuryango wose mu rugo muririrwana, mukajya ku meza, mukarangiza, mukirwa aho ngaho, mukajya lunch sapa, nimugoroba mukongera bugacya gutyo rero. Ugasanga rero hari na twa tuntu dutoya utaruzi, tuvuge ku mukozi ntabwo wari usanzwe utumuzi, ariko ukaza gusanga noneho uratumenye. Hari utuntu twa tundi wari utaruzi ku mwana wawe, ugasanga noneho wiki gihe cyose ni gutya ibintu bimeze, kubera ko wabyukaga mu gitondo saa 12 ukaba wagiye, ukaza kugaruka saa 2, cyangwa umusanga ari kuri televiziyo usanze yicaye yameze neza nta kibazo, cyangwa yamaze no gukaraba, ariko ntunamenye ko hari iyo yiriwe mu rugo ashobora no kumara umunsi wose adakarabye, akajya kujya muri douche saa 2 z'ijoro. Ariko kubera ko utabizi, ubyuka mu gitondo ukigendera, ukagaruka nimugoroba, icyumweru kikarangira, weekend akariho ubona kanya cyangwa weekend mukamurangaho, ku cyumweru cyo mu gitondo mugakaraba, mukajya hehe, mukajya ku rusengero. So utwo tuntu ntutumenye. Arishobora kuba umugabo, ukunda abagabo kenshi bigira ku kazi bakazagaruka nimugoroba ntacyo babitayeho. So ukajya gusanga nawe kubera ko iki turi mu gihe cya lockdown, kuba mu rugo ugasanga hari utugeso tumwe utaruzi ko duhari. Cyangwa par exemple ni gutanga, ntabwo uruzi ko madama bahariya tunganya abakozi akagira ute kubanza we mukamera, ugasanga atari byo, ukavuga ni gutya ibintu bimeze. Ugasanga rero nawe ufite short temper rero aho imbere y'abakozi n'abana nabo ugatangira nawe ukatamubwira ibyo byukoze ntabwo ari byo. Ugasanga imbuto ya patience ntayo, ugasanga bibaviriyemo. Hari imiryango myinshi hano hanze nubwo bari muri lockdown, ariko kandi iki nicyo gihe cyiza kuba muri lockdown, kugira ngo musabane nk'umuryango, kugira ngo mwongere mwisuzume, mwongere murebe hano bigenze gute, unity. Abo ugasanga rero kubera ko kubura patient, kuba ubana no uri close cyane, uri mu rugo, wakubitse ikono ugasanga hariye gikombe, wakubitse ikono ugasanga gipapa hariya cyumwa, kandi hari n'abagabo bamwe baba bishaka ibintu byose biri ku murongo. Ibintu byose biri ku murongo, ikintu kibaho kigomba kuba kumva none, kuko ndabizi hari abapapa benshi bavuga wanjye ntabwo ndi butahe mu rugo, oya bose ndajya gutaha abana baryamye barusako ntabwo nsuwe. Ibyo byatumaga n'abapapa benshi bisigarira hehe iyo mu tubari, cyangwa iyo n'inshuti zabo iyo ngiyo, ngo bagiye gutaha mu rugo abana baryamye hari kalme, ukumva. So kubera rero turi muri lockdown rero, kajya gusanga sasa wana none nta hantu uri bujye baragusakuriza, wana madamu nawe
abadamu rero nabo baba bariruhiye nyine urusaku rw'abana, urusaku rw'abakozi, urusaku rw'ibiki ino hirya nyine umva byaramubayeho byinshi, I don't care, akabifata ayizuru. So wowe waza rero ukavuga ntabwo uri kureba ibi bintu, you are not to sing this, ugasanga short temper, ugasanga kwihangana kurabuze, patience nayo, ugasanga rero ibintu birazambye, umaze kugirana icyo kibazo. Kandi iba ari wowe nta bantu uri busohoka, hari kera abagabo cyangwa umuntu umwe yarakaraga akavuga kambe nigiye kwisubiza neba ndasaba kugaruka maze gukulinga down. Ubu ngubu noneho naho kujya mu rugo, ugasanga rero aho ngaho madamu arabyimbye, uri arabyimbye, ugasanga ni danje, umukozi abana, ugasanga sasa umwuka uri mu nzu atari mwiza, ariko ukabuzanywe n'iki na short temper. Hari n'abandi bagira short temper, utagira patience na gatoya, yaba ageze kwa boss akamubwira iki ngiki, kubera ikiguri kugira short temper, avuga sasa rero ngiye ibingibi oya kanagasuzuguro kabisa, iba ari iki, okay kanandike na leta yo gusezera akazi, ukahita uyandika ako kanya ugashira aho ngaho. Nta patience, ubikoresheje uburakari, ubikoresheje just short temper. Igihe ubwigere mu rugo ukagira aho ngaho, ndabazi uruvuge ngo ntawe akwiye njye ndabazi ntabwo ari umwe ntabwo ari babiri, kubera short temper akakura afata decision mbi akava ku kazi, yamara kuva ku kazi ugasanga sasa noneho crise iramukubise. Ariko ntabwo ari we, ni satani bamushizemo icyo cyuka nyine cyo kutagira guca bugufi, icyo cyuka kitagira kwihangana, akavuga okay nuko kose bari kunoteza gutyo nuko bimeze gutyo, ariko benefits y'iki ngiki kanihangane kantuze kanceceke. Ariko ugasanga nta kwihangana kuhari, abantu nta kwihangana gufite, ugasanga sometimes n'ababose nabo iyo ngiyo nyine avuye mu rugo n'ibibazo bye nyine, buri muntu wese aba afite ibibazo, akaza n'ibirakari bye ntabwo byamuzindukiye neza, umva yagize ibibazo mu rugo, ibintu nk'ibyo yagera mu rugo rero ugasanga nawe muri biro akagusaba dosiye nayihari rero, kubera ko ifitiye ibintu uza bigaranga nta kwihangana kuri muri we nyine, agahita atombokera ngaho. Kandi kenshi iyo uri mu burakari uravuga ntabwo wikontorora, ntabwo ujya wikontorora, ikikujeho gusa uraporomoka, kije cyose uravuga gure, kije gusa ukajya kuregreta nyuma when it is too late. Amazi iyo amaze kumeneka ntabwo aba akiyoye. Tuvuge uko kutihangana kwawe, ukavuga umuntu ukamubwira ikijambo kingana gutya, ikijambo uko cyamaze gusohoka ntabwo uri bugisubizamo imbere ngo ngere ukimire. Mu migani ijambo ry'Imana aratubwira ngo mbere yo kuvuga ijambo ujye ubanza urizunguze inshuro 7 mu kanwa kawe mbere yo kurisohora, kuko iryo jambo ugiye gusohora ntabwo uzi ko riri bwubake cyangwa riri busenye. Niba Yesu nyine aratubwiye bibyinjira nta kibazo bigira, ahubwo ibisohoka nibyo biba bifite ikibazo. So Imana idufashe tugire patience, especially muri iki gihe turi muri lockdown, tugire kwihangana, twihanganire abacu, twihanganire abana bacu, twihanganire abadamu bacu, twihanganire abagore bacu, twihanganire abakozi bacu bo banadutesha n'umutwe ukumva I'm fed up. Ariko tugire kwihangana, imbuto yo kwihangana ni imbuto nziza nubwo itoroshe, ariko tugire kwihangana muri twebwe. Nkanjye rero nicare hariya, umukozi aragenda atereka ibintu kuri gaze, amaze gutereka kuri gaze agenda afata telefone, wongeyeho abakozi banjye wifi nkoresha mbahana na password nabo bagakoresha. Ntabwo nshobora kugira ngo kuko umukozi ari mu rugo ngo mwime internet ngo ayigurire oya. Iyo naguze internet mba nzi ko nyiguriye abana banjye, nyiguriye n'abantu bose bari mu rugo rwanjye. So nabo mbaha password. So yagiye nyine yigira kuri YouTube, yicarira iyo ngiyo, asiga ibintu kuri gaze, nicaye muri salon arajya kumva inzu yose rukumva. So ntabwo biba byoroshye. So turimo kugira imbuto yo kwihangana, patient, kuko aho ngaho aba yononye gaze,
ibi kuko already ibiryo biri hafi gusha hasigaye gake ngo bishe ibyo bitunguru ibyo nyanya ibyo byose aba byononye nyine kuko twatangiye ubundi busha tunga turateka ibindi bintu bisha kuko byahiye kabisa biranuka n'isefuriya y'umukara. So uyu navuga se uyu nguyu noneho nubwo ntayakura akaza kugeze hehe uramwirukana sace hehe. Benshi baba batuye mu cyaro baba ariyo ngiyo mu cyaro kandi mu cyaro araca hehe ni lockdown guma mu ntara guma aho uri nyine guma mu rugo ntabwo ari nta hantu ari buke aho ngaho ni kugira imbuto yo kwihangana gusa. Njye rero ni ikintu cyandenze kugira ngo mubwire ijambo ribwe ndakura please you just get out go there you come back when my heart now it is what because now I'm feeling if I speak I can give you a big word which you will not even forget. So please you just go. So when we are in hunger, please we have to have that fruit of patience because if you are not patient you will speak anything and you come later to regret, say why did I speak this word when it is too late. You will not take it back. Ni ukuri tugire kwihangana ni ukuri tugire imbuto yo kwihangana twihanganirane. Ashobora kuba n'umwana wawe wenyine wibyariye ukamubwira iki wapi so birasaba kwihangana kandi twihanganirane bose. Umunyarwanda yaciye umugani ngo umwana wundi n'umunya menshi. Hari igihe tuba dufite n'abana mu rugo batari abacu twabyaye abandi turi kurera akaba ari ureba yakora akantu gake ukabona moni kinini gutya kandi wowe yagakora ukabona ni gato yagutya. Ni ukuri Imana idufashe Imana idushoboze tujye tugira imbuto yo kwihangana twihanganirane. Ushobora kubwira umuntu ngo uyu munsi ukabona wapi ejo ukamubwira ikindi wapi ejo ukamubwira ikindi wapi ejo ukamubwira ikindi reka da. Ariko n'ukuntu Imana igiye twihanganira umunsi ku wundi ikatwihanganira dukora ibi bikatwihanganira turacumura ikatwihanganira ewana tukavugana bikatwihanganira natwe tugiye tugerageza kwihanganirana abantu tubana nabo muri society tubamo mu bantu dukorana tubihanganire twese ntabwo dufite imico imwe. Hari bamwe mva bafite ibiburi hari abandi bafite za short temper abandi bafite za kamere ariko tujye twihanganirana tugire imbuto yo kwihangana. Iyo ufite imbuto yo kwihangana umva iragufasha kuko ntabwo upfa guhubuka ntabwo upfa kuvugagura ntabwo upfa oya. So ndashaka kabisa Imana idufashe cyane nk'ubu ngubu turi mu lockdown tugenda tugongana nyine umva ngo nazibana zidakomana amahembe niko umunyarwanda aciye umugani. Ubwo rero kuba turi mu nzu kandi uzi kubara amasaha 24 hours ntabwo ari na 24 hours ni kubanza umuntu akayakarikira nyine kuko dufite 10 days and one days 24 hours. So uzi kuba inshuro 10 ayo masaha yose uri n'umuntu aho ngaho ntabwo usohoka nahumeka urabibona nasurura byumva nimuzeke niyo niko bimeze naseka nani gutya mbese akantu kose muba muri aho ngaho nyine musinga mbese gutya nyine mbese umuntu nambaye kano gakubo niko mba mumeze rero. So ntaburamo utuntu n'utundi nyine ubwe nukasanga akakomana we. So aho ngaho biba bikeneye imbuto yo kugira ute yo kwihangana. Iburi mu mama mupfe kuruhuka nyine hari ibintu ubona kuva bigufiyeho kumva ugiye gusara nyine kuva birakurenze ukavuga sasa rero oya. Abagande bajya bavuga ngo kankana banza ukankane nyine nk'abagande ngo babivuga ubanza utuze ubwo nuhamagare umuntu umubwire ibyo wakoze ntabwo ari byiza kuko ushobora gusanga urakubutse uvuze ijambo nyuma ukaza kuregreta cyane nkatwe abamama rero ushobora kubwira umukozi nabi ibuka niwe uteka sometimes niwe basigarana abana uzi ko abamama tugira n'icyizere cyinshi uragenda ugasigira umukozi inzu yose. Hari akantu kigeze gucaho washize imyaka nk'ingahe kaciyeho cyane ku WhatsApp umukozi umwana ari kubwira nyina ngo ariko mama kuba wafunze icyumba yarambwiye mama why are you closing your room aramubwira ngo it's because I have my jewelry there I have my documents there maze aramubaza ngewe si kuba wansize ngewe ntukingirane kuvuga ko ngewe ntabwo ndi w'agaciro
icyo ni uko gafite bazara abantu benshi mwarakabonye kaciyeho cyane ku ma WhatsApp. So rero natwe mama rero uragenda ewana ugafunga icyumba cyawe gusa ukareka ibindi byose, inzu yose mbese iba ari inzu y'ibyumba bitatu yose urayimusigira, niba ari inzu y'ibyumba bitanu urayimusigira, ugafunga icyumba cyawe gusa ukareka n'abana bawe n'ibiki byose biri umwe. So ibaze ugatangira guterana amagambo n'uwo muntu. Iyo utangiye kujya umubwira n'ubwira nabi, abagira ingaru ni abana bawe bibyariye, nawe wenyine ashobora no kukurisha ibintu bitari byiza kubera iki uhora muvugana nabi, ukabura buri munsi nta kwihangana, ukaba waropotse buri munsi nta kwihangana, ukavuga ibibije byose. Ni ukuri tugire imbuto yo kwihangana, tugerageze twihangane, tujye duhangana, twakumva nubwo byaba biturenze basi umva uhunge, ugende mu cyumba ufate piro ufunge umutwe wawe umwe nyine burakari burangira umuhamagara umubwire wana njyewe bino na bino ntabwo byanjimishije, ni ukuri wapi. Kubera ko kutihangana gutuma ufata decision zitari nziza. Kwihangana gusanga uvuze bidakwiriye kuvuga, kwihangana kutihangana ureba ntabwo ushobora no kureba ube value cy'undi muntu nyine reka kuko nta kwihangana kurimo nyine, hatari kwihangana nyine nta kwihangana nyine nta kigenda imbere nyine. Ni ukuri uyu munsi nashatse kubivugaho, numvishije mva bitoroshe. Imana ibidufashemo muri iki gihe, tugire imbuto yo kwihangana.